Hari impamvu ikomeye tugomba kumva ijambo ryahindura ubuzima buri munsi. Impamvu ya mbere ni uko akanyabugabo kwigirira icyizere cyangwa se kwiremamo imbaraga n'ibindi byose bijyana n'ibyo ngibyo. Nababwiye ko bimeze nko kwiyuhagira. Iyo uhagaritse kubyumva cyangwa se kubikorerwa, uhita utangira kunuka. Tugomba rogora twihagira buri munsi kugira ngo tutanuka. N'ijambo ryahindura ubuzima tugomba kuryumva buri munsi kubera ko bidutera imbaraga. Birumvikana ko bimeze nko kwiyuhagira. Uhagarika kubikora ugahita utangira kunuka. Uhagarika kubyumva ugahita utakara. Tugomba kumva ubutumwa bwiza buri munsi cyane ko tunibagirwa buri munsi. Niba twibagirwa buri munsi rero, ni ngombwa ko dushiturwa buri munsi. Ijambo ryahindura ubuzima ni ukudushitura. Uzarebe nk'iyo umenyereye gukora ka siporo. Iyo umenyereye gukora ka siporo, nababwiye ko icyumweru kimwe kiba gihagije. Ku munsi wa mbere urabikora pe ukumva biraryoshye. Ku munsi wa kabiri ukumva biraryoshye. Ku wa gatatu ukumva biraryoshye ariko bitangiye kuzamo akantu kameze nk'umuruho. Uwo muruho rero Satani niwe uhita uwuririraho. Ku munsi wa kane agatangira kuzanira ibicantege. Kubera ko Satani akanguka ku munsi wa kane. Ikintu cyose ushaka kureka, ikintu cyiza ushaka gukorera ubuzima bwawe, ku munsi wa kane nibwo Satani akanguka. Nabwo ibigeragezo burya bitangira kuza. Kibaza ati uyu muntu aranshitse. Uyu muntu atangiye kubaho ubuzima bw'ibihembo. Siporo itangiye kumuyoboka. Amaze iminsi ine atanywa inzoga. Itabi yarariretse iminsi ine irashize. Rekanze mwoherereze. Ugatangira kubona abantu baguhamagara kuri randevu z'akabari. Abantu baguhamagara bibigare. Ugatangira kumva amavunane yuko utagomba gukomeza gukora ka siporo. Ugahita ubona gahunda zituma ujya kurya ibintu bitabaze. Ku munsi wa kane nibwo abadayimoni ba mbere bakuzaho rero. Iyo ubatsinze rero ku munsi wa gatanu, yohereza noneho benshi kurushaho. Ku munsi wa gatandatu akohereza bataye. Ku munsi wa karindwi none hari yizira. Iyo umutsinze ku munsi wa karindwi ukabisubiramo inshuro eshatu, ni ukuvuga iminsi 21, ibyumweru bitatu, biba byarangiye ko byakugiye mu maraso. Uba umunesheje burundu kubera ko urwo ruziga rwisubiramo gatatu. Niyo wongeye mu cyumweru gikurikiraho, nanone ku wundi munsi wa kane w'icyo cyumweru gikurikiraho, birongera bigasa n'ibitangiye. Niyo mpamvu rero tugomba kwiyibutsa buri munsi kubera ko Satani adutega buri munsi. Uyu mugabo natekereje ko namubazanira mu nzu y'ibitabo nyuma yo gusoma igitabo yise Secrets of the Millionaire Mind. Ni icyo mwaka 2005. Yananditse ibindi bitabo bitandukanye birimo icyo yise Speed Wealth cyo mwaka 1996. Uyu rero nta wundi uretse rurangiranwa T. Harv Eker. Uyu yavutse ku itariki 10 Kamena mwaka 1954. Ni umwanditsi w'ibitabo, umucuruzi, ni nyoza mu kuvuga amagambo yahindura ubuzima, akaba yibanda cyane ku buzima buzira umuze n'iterambere. Afite ibitabo byagiye bigurishwa cyane ku ruhando mpuzamahanga. Eka yavukiye i Toronto, Ontario, hariya muri Canada. Ni naho yamaze igihe kinini cy'ubuto bwe. Nyuma amaze gukura yimukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akora imirimo itandukanye muri kampani zitandukanye. Ubwo ni mbere yo gutangiza inzu y'imyitozo ngororamubiri ye ku giti cye. Iyo nzu yaramuhuyiriye, akorera amafaranga menshi, ariko ayo mafaranga aza kuyoyoka kubwo kuyacunga nabi. Nibwo rero yatangiye kwiga ukuntu abakire bitwara mu kubana n'amafaranga, biza gutuma avumbura amahame yagendeyeho, arongera risuganya aba umukire. Ubwo bumenyi rero yaravumbuye ntabwo yabwihereranye, ahubwo yatangiye kubwigisha abantu, kugeza ubwo anabwanditseho ibitabo bitandukanye biranakundwa cyane. Hari series z'ibitabo uyu mugabo agiye yandika byagiye bifasha abantu gukorera amafaranga ariko ukamenya no kuyarinda. Nabyo byatumye rero mubazanira mu magambo yahindura ubuzima agiye avuga, cyane ko ari amagambo yagufasha nawe uri kumva inzu y'ibitabo nonanga. Eka yigeze kuvuga ngo niba ufite ubushake bwo gukora gusa ibyoroshye, ubuzima buzakugora. Ariko niba ufite ubushake bwo gukora n'ibikomeye, ubuzima buzakorohera.
yigeze kuvanga igitandukanye abakire n'abakene naho bavoma inama abakire bakora inama ku bantu bakize kubarusha abakene bakora inama kuri bagenzi babo bakene yigeze no kuvanga ngo abakire babona amafaranga nk'imbuto imbuto ushobora gutera ikazera igasarurwa ikongera igaterwa nabwo ikazongera igasarurwa gutyo gutyo mu gihe umukene abona amafaranga nk'ibiryo bihiye abakire bafata idolari rimwe nk'imbuto akarishora cyangwa se akaritera kugira ngo azinjize amadolari ijana ayijana nayo akazongera akayatera akayashora kugira ngo azinjize andi madolari igihumbi mu gihe umukene ntabwo ariko bimeze ayabonye arayarya yabonye idolari rimwe ararirya yabona ijana akayarya nuko nguko Eka yabwiraga abantu mu nzira ibaganisha ku bukire uyu mugabo yaravuze ngo abakene bakora ibishoboka byose ngo birinde cyangwa bahunga ibibazo gusa iryo si ryo banga ryo gutsinda ibanga ryo gutsinda ntabwo ari ukwirinda cyangwa guhunga ibibazo ibanga ryo gutsinda ahubwo ni ugukura wowe ukaba munini kurusha ibyo bibazo ukabihangara kandi ukabitsinda yari navuze ngo ujye uhora wibuka ko iyo utabashe kugenzura amafaranga yawe birangira y'ubwayo akugenzuye iyo utabashe kuyakoresha y'ubwayo aragukoresha kandi yagukoresheje agukoresha nabi uyu mugabo yaravuze ngo buri wese urenze yigeze gutangira kandi ari umuntu usanzwe nkawe uriya ubona ayoboye abandi nawe yigeze kuba muto abantu bamuyoboye Eka yaravuze ngo ntuzigere ugerageza gukurura umuntu utabishaka kubera ko azagusubiza hasi ntuzigere ugerageza gushaka gufasha umuntu utabishaka azagusubiza hasi iyo ushatse kuzamura umuntu utabishaka birangira gushubije hasi uyu mugabo yaravuze ngo abantu bishimye nibariya bubatse isi imbere muri bo mu gihe abantu batishimye bo ari bariya bahora bitotombera isi y'inyuma kuri bo uyu mugabo yaravuze ngo niba ushaka guhinduka reka kwibanda cyane ku bunini bw'ibibazo ahubwo ibande ku bunini bwawe niba wumva ufite ibibazo bikuremere si ikibazo cy'ubunini bw'ibibazo ahubwo ni ikibazo cy'ubunini bwawe shakisha uba munini nuba munini ibibazo bizahunga kubera ko uzaba ubiruta uyu mugabo yaravuze ngo abakire babona amahirwe mu gihe abakene babona inzitizi abakire babona iterambere rishobora kubaho abakene babona igihombo gishobora kubaho abakire bibanda ku musaruro mu gihe abakene bibanda ku ngaruka yari navuze ngo kucunga amafaranga yawe nibyo bigena niba azagumana nawe cyangwa akisangira abazi kuyacunga gukorera amafaranga ni kimwe ariko kuyarinda ni ikindi uyu mugabo yaravuze ngo abantu bagafashe nabo bagira ubwoba bagira gushidikanya muri bo ikindi bagira impungenge ahubwo icyo batandukaniyeho n'abantu bakubiswe nuko ibyo byiyumvo byose bitajya bibaherana ikintu kibatandukanye nuko ibyo byumviro byose batajya babyemerera kubahagarika uyu mugabo aravuze ngo umukire ni wa wundi ubona keke akizera ko imugenewe akayifata akayirya mu gihe abantu bo mu cyiciro cyo hagati bo babona keke bakabonera henze bagahitamo kurya higice mu gihe abakene bo babona keke bakabona itabakwiriye bakagenda inzara ibarya uyu mugabo aravuze ngo nta gihe nyacyo uzigera ubona cyo gutangira ibintu runaka uretse none niba ushaka gukira ibande kuri ibi bintu bine by'ingenzi icya mbere ongera amafaranga winjiza icya kabiri ongera amafaranga wizigama icya gatatu ongera inyungu z'ibiva mu kazi ukora icya kane ari nacyo gihatse byose gabanya ayo utakaza kugabanya itakaza Eka arakubwira ngo bijyana no koroshya ubuzima ubamo koroshya imibereho yawe kutabaho ubuzima buhenze muri make igihe cyose amafaranga winjiza aruta yusohora uburi mu nzira y'ubukire
uyu mugabo yaravuze ngo niba ushaka kuguruka nka kagoma irinde kugendana n'ibishuhe niba ushaka kuguruka nka kagoma irinde kugendana n'inkoko irinde kugendana n'ibishuhe gendana na kagoma igeze no kuvanga mu buzima ibyo wumva urabyibagirwa ibyo ubona urabyibuka ariko ibyo ukora urabyumva neza bikakujya mu maraso igeze no kuvanga ubushashatsi bwerekana ko abantu bishimye cyane ari abakoresha impano zabo karimano ni byiza kumenya ikigai yawe kumenya dharma yawe kumenya impano yawe ukayibyaza umusaruro kubera ko iyo ukora ikintu kijyanye n'impano yawe nta kabuza urishimye Eka yaravuze ngo umuntu ukize ahitamo guhembwa hashingiwe ku musaruro mu gihe ukennye ahitamo guhembwa hakurikijwe igihe aranavuga ngo intambwe imwe mu cyerekezo cyiza iruta intambwe igihumbi mu cyerekezo cy'ubuyobe uyu mugabo yaravuze ngo uko witwara ku tuntu duto ni na kuzitwara ku bintu binini iyo utabasha guha agaciro bya bintu bito n'ibinini nta kintu byakumarira Niba utita ku biceri biragoye ko ni note uzabasha kuzita ita cyane kuri buri giceri kiguca mu ntoki nubishobora inote ziziyita Eka yaravuze ngo mu bitagaragara niho haremerwa ibigaragara niba ushaka guhindura imbuto ugomba kubanza guhindura imizi niba ushaka guhindura ibigaragara ugomba kubanza guhindura ibitagaragara hindura wowe imbere mbere yo kuhindura wowe inyuma ziyitaho no hindura wowe imbere Uyu mugabo yashimangiye rya jambo rigira riti bumukire cyangwa upfe ugerageza kubawe aranavuga ngo abakire bare mu buzima babamo mu gihe abakene ubuzima bubaremera uko babaho yigeze no kuvanga ibintu byose biho kubwa impamvu kandi iyo mpamvu ihora iri mu ruhande rwawe ibereyeho kugufasha nta kintu na kimwe kikubaho kitabereyeho kugufasha cyaba icyiza cyangwa ikibi kubera ko ibintu byose biho kubwa impamvu ikigusiza uri muzima cyose kibereye yo kugufasha harimo nibiza bibereye yo kugucura kubera ko Imana iba yarangizenye jawe ntabwo byakubaho ngo bigusige ugihumeye ku mwuka w'abazima byanaguhitana yaravuze ngo ntabwo bihagije kuba ahantu heza mu gihe gikwiye ahubwo ibihagije ni ukuba umuntu ukwiye ahantu heza mu gihe gikwiye uyu mugabo uzi ijambo rikomeye ngo abantu batinya kumva oya buryo akenshi batanagerageza ngo baturi kibarimo kandi burya umuntu ufunzwe ntushobora kugaburirwa abantu benshi batinya kumva oya batinya guhakanirwa kuburyo akenshi batanagerageza ngo bature ikibarimo kandi burya umuntu ufunze ntabwo ujya ugaburirwa fungura umunwa wawe rero vuga icyo ushaka nibitanagenda nko kubyifuza nta kibazo kibirimo kubera ko uruhare rwawe uzaba waruguye mu magambo yose Harv Eker yavuze mu nyemerere nyasoreze kuri ringiri yaravuze ngo ntabwo uzabaho ubuzima busobanutse igihe utarabuha igisobanuro iyo ushaka kubaho mu buryo busobanutse ubuzima bwawe ubuha igisobanuro muri make mbere yo kubaho ubuzima busobanutse banzuhe ubuzima igisobanuro muri make urashaka iki muri ubu buzima Niba nta ntego ufite biragoye kuzabaho ubuzima busobanutse. Ari n'amagambo meza cyane yavuzwe n'iki cyamamare yitwa T Harv Eker. Ijambo ryagucitse reka duhure kuri YouTube channel -TV genda ukore subscribe. Tujye tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima. Wanankurikirana ku mbuga nkoranyambaga Instagram na Twitter. Tujye tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima.